niba utingiye kurongora umugore kumuhindukiza ngo urebe ko agufasha kubundi yakurekuye bikunanira. Wiga segonderi warateretaga? Narakigiraga ntabwo nateretaga. Umukobwa wa mbere wateretse yitwaga nde? Umukobwa wa mbere nateretse bamwitaga Kanyange. Kanyange yankurira agashya mwabagabo mwe n'abahungu. Kanyange yagize gute nayo mfite icyo gihe nagiraga amarangamutima cyane. Aravuga ati uyu muhungu reka nze nkwereke. Amarangamutima yose twabara yajyanye. Umutima wanjye twabara ujyanye. Sinzi bya bindi ugira ngo wagize ubuntu bw'ubusatima mu maguru. Fo nabyo arabyikorera. Hari ibindi se nibwo buraya bwanyu nyene ntago ari uburaya nipa ko buraya se umuntu ari muri Amerika ubu yakorongora ari hano. Niyo kimuhonora y'inibyo bihagije setu abakorongoye se nose kubona bakakugiye umuntu kacereka wese. ari kongeraho n'ibindi kuza kunsebya ngo ndasambana naho yamfashe ngo ndanuka ngo nuka mu kanwa byibura ntiyavuga no mu kibuno. Ubundi bwenge mwa muri ko muravuga muri ko muransengera bamutsa mureka hariho ibintu mwaza murare ngo turagusabye ngo muhe ubwenge nka bumwe waha Salomo. Salomo ubwenge bwo kurongora abagore 1000. Ariko umwaka uzaza ubuse kutamwe ngo urakire ntabwo mubimenyera bakirira. ngiye mabuka tugomba kuba turi gutya ku buryo umwana wako ariko sanga mu murega azafite haduye ebyiri ngiye na nyina azariyo yarangira gutya nganjye amarira ajya arakumarika kubirenge Rwanya mwiza wazarunyereka uzarubona azaba afite haduye ebyiri ngiye na nyina. Ariko abagabo bararya mw'abantu dore kibera dore vuga ngo biyahuze baragwira none kujya kuri mishu ko ari urupfu mu rundi nko gusoma Nese no umuntu ko yashize kera bwiza bwarangiye kera nyamwobo unyurwa bigoye. mujye mukora ibyo mushaka. Icyo nashaka kuvuga kuri aba bakobwa bateye nk'uyu nguyu, naje gukora ubushakashatsi nsanga abakobwa bafite ikibuno kinini nta buryohe namba. Niyo mpamvu navuga ngo ntabwo uryoshye. Bibiliya ivuga ku bice byinshi, harimo ubusambanyi, harimo ubujura, harimo sinzi ubuhehesi, harimo isibyo ikintu kitari muri Bibiliya ni agakingirizo konyine koko ndakeka Bible yaranditswe agakingirizo katarabaho. Ndabyabaga bose bazakurongora nyarabasige mwambomwe asigiwe n'umuntu mugufiya ndongero na kuridasi yewe ariko Musenyeri arakekwaho kunyereza amaturo akaguramo indaya. Yasubiyemo kugana Musenyeri arakekwaho kunyereza amaturo akaguramo indaya. Ukekwaho kunyereza amadolari 270 y'itorero. Ariko hari ntashonje. Ariko kandi bavuga ko ngo ayo mafaranga yajyaga kuyishimisha amaguramo ibintu byinshi birimo n'indaya n'abakobwa bo gusambanya. Sinkunda ubugabo bunanutse ngewe.
nyamara ejo n'ejo bundi mu izina rya Yesu usuko twabyara umwana usu cyawore Agenda ziba. akarembo k'icyongereza ugira wowe akarembo k'icyo ko mu cyongereza I've been thirsty to you in the thirsty to you I'm been thirsty to you I've been thirsty to you Yemwe murababaje. Nimba ntaraguhaye urahombye dore. Cyo wafashe gisigarane. Narongo. Tata we Side mugeni bro. Mwambone narongo. Mbona bageni bigira ngo. Ngiri uwo mugabo yageze hano. Bamejyana icyo. Mutememo. Kawaida. Niba hari abantu bakunda amahoro nzi ni abanyarwanda maze nawe ujya uzamo ukankora ugasingira icyo ngutwara ubwo numva tudakunda amahoro si undi wantwara ntabwo twari iki se nyine abakuru rero ni babiri hari mukuru w'umudugudu n'umukuru w'igihugu uzi gutwara isibo nk'ikibazo wigeze kwakira ukumva kirakuzonze ni ikihe ni ibibazo by'abana bagiye guca ibigori by'abaturage bikaba ngombwa ko ari njye ubyishyura Papa Diane bamuciye ubugabo bamenaho amavuta ashyushye n'urugero ntanze atagira urakara mutabaruka bamukuye iryinyo ntuza wenda Kenisi bamukuyemo ijisho uko bishaka aje kuvuze bibi siye bankura iryinyo wenda bashyiramo n'irindi ariko n'ijisho batekamo iryihene ngaho fanta bakuguriye ndakugura n'amazi kora gara wayiguze n'icana yamwakiriye We sindaroha yo je kwiyambaje igikorane. Jana kuje bajana n'ubwire. Jana cyane ndagiye. Azwa tuzo akabara bose ngo Mugenzi, akantu karashakaye akora nimero me ukwiye kugikubitwa pe uragiye ngureba toka wagezera uri ngumugore urohaye wowe ukwiye kugikubitwa pe ariko burya ubundi twe tuvuga neza yuko imisatsi ari ubwiza bwacu ariko noneho je ubwiza ndabwifisi yari igisusa ari imiterere hose hama ndagenda kwishirishiriza iyo misatsi kubera kigali cyaba kwanza vatari hano nzovu nipfa gufata ibyo abonye byose ari guhita gutwara nzovu nawe ararobanura ndakubwiza ukuri nawe ntiyakwemera nzovu dore imbere y'Imana umukobwa w'imyaka 18 urwo rukundo sinzi ruba rwakugiye kumva kugiye kuba umugore kuko nakubwiza ukuri kugira ngo ube umugore bisaba ko warashize ibinya sibyo kuko hari ibyo ugomba kwihanganira ushobora kuburara ushobora kubwirirwa ushobora kurara wicaye utegereje bwana amaze iminsi 3 ataraza sha none ibintu by'inkundo mbivuyemo pe umukobwa wese dukundanye arambwira ngo yaransari so wowe wabana n'umusazi twari turi mu masengesho twaharaye muri niba turesinze ukuntu igitaramo cyaryoshye bashyiramo agasirimba umukunga nibagirwa ko ntayo nararanye ndasimbuka no ku gatuti niterera imbere mu bantu yego kubitegeza sirimba naryo riti we subiye kwicara nsanga ryakica se yamagaye inshuro nyinshi afite nyakinshaza ko yazindutsemo amagara nta mahoro igihe yari ari muri Kenya yego
nikubise kuri WhatsApp ngo muhamagare nsanga yanyohereje voice note yarambwiye twitana ngo ni mbombo yarambwiye ngo mbombo yaje tafazari kuri iryo bere ku gatuti. ariko bamwe bavuga ko wahindutse ukuntu wambara ukuntu witwara mbese wowe ko wavuye ikibungo ni kusa ubu niwishimira iterambere wagezeho n'ufite na direde. ariko uwo munyamakuru wa politike umunyamakuru w'inkuru nabango ziri hard umunyamakuru wa politike ko nta butegetsi nshaka. umunyamakuru w'iki? ndi umunyamakuru wa rubanda sigambara nk'abasane. mbese uzi ngendi yemera abantu bakugira inama bazigire bene wabo sinjye baranshaka. jewe inama nazumva ariko hari umuntu uzaka kugira inama nawe atigiriye. wigeze kugira agahinda gakabije? n'ubu ndagafite. twagiye Sodoma mugura umurete ari kumwe n'umuntu ufite ubumuga bwo mu mutwe mbaga umurete w'icyata icyatanu dutega moto yatuzanye wa babiri sinarayiwa Wari wambaye ubwo bupantaro bwawe? Oya bahoje cyuye abantu zaduhari cyokora iri joro nakoresheje Prudence ukorera ibiki bita gukubita ntabwo wari warayihennye muri salo ntiryamiye mu cyumba ibete we Prudence zagukwiriye. Nese nzovu utu dukapu twa Esther kubera icyo tumutwaza wowe ntagashoye kukwitwaza. nararuswe twararyamanye yaguciye angahe? uyu ntabwo ari indaya naramugeneye. nze nawe uratashye wabyakiriye gute? uretse ko wenda niganirira ninde muntu ndosha kubikunda ninde muntu mvugisha ninde muntu waza agutera ibuye akanterwa bati simbikunda. noneho tekereza oya uwo muntu akavuga ati nge simbikunda wowe urabikunda akamutera ibuye. tekereza nk'ubu ngubu nk'urugero ubundi nta muntu ugukunda kukurusha Samusa. abantu bashatse bose babikunda kundusha. u Rwanda n'u Burundi bararufatanya mu bintu by'ubwiza barabafatanya ariko by'umuco navyo mwebwe nyene muri abasirimu cyane pe urumva muri abanyaburayi. Oya kizwene muri 2030 koko nyene ntimwabe ikiribona ngo bwenge ukubwira wenda twe Burundi mutaramenya ubu wasanga bambaye ikariso mwebwe nta mukobwa w'i Kigali wambaye ikariso iki gihe ugisubize straight nakuzinganya ndagisubiza wifuza ko yasubira na dusabe ntabwo mbyifuza. kubera icyo utabyifuza zibana mbyifuza nanjye nta mugore mfite. mukanya nibwo nibutse ukuntu njye na ex twararaga twicaye turi kuri telefoni none ubu arara yicaye n'umugore barimo kurwubaka nzongere mbere yo kunsaba urukundo uzabanze tubane urukundo runsabe nyuma n'imitomo yimenye nyuma turi kumwe. mu byo watubwiye byose mu itangazamakuru tubwira ikinyoma kimwe watubeshye kuko ibyo bagiye uvuga abenshi barabibashinga ntago babyemera. mbabwira ikinyoma kimwe bavuga ati Superman ikinyoma kimwe cyonyine nabeshya abanyarwanda nuko nababwiye ko njya ndyama kandi mu by'ukuri sinjya ndyama marandi amasaha 24. Kurimo ingofero turebe wasanga umutwe umeze nk'ibere tegura urugi.
maze nzovu bibaye ngombwa kujya ku isoko ubu ngubu bakakubwira ngo barashaka impyiko zawe wowe umuntu wazimuha wize umuhaye imari kitsoje kuzigaburira inkoko oya impyiko zanjye nazo abantu bagufiya bareba ntabwo zabakwira